nyomoza jewe nuko aho zakabuga batutsi bahiciwe bicwa n'interahamwe kandi nabwo zitari zonyine zari zaracyongiwemo n'abakomando ba FPL bishe abatutsi ni kuvuga ngo Kabuga itari igarurizwa n'inkotanyi. Abatutsi benshi bishwe aho zakabuga kuza kugera za Kigali hose bicwa n'interahamwe ibyobo bashinguwemo byari byoroshye kugira ngo nyuma ya genocide amagufwa yabo menshi yagiye atabururwa ajyanwa mu nzibutso za genocide. Ariko amagufwa arimo atabururwa ubu ngubu ndakubwiza ukuri yuko ayo magufwa uzakurikiranye cyangwa se wumve n'ukuntu aho mwajyanye ikiganiro ejo babivuze. Ariko ngira ngo abantu bapfuye bishwe muri genocide ni benshi cyane kandi hari abantu cyane cyane mu bahagarariye Ibuka bavuga ko hari abaturage bagikomeje guhisha aho imirambo imwe yabo batutsi yahambwe, ari nayo mpamvu bifata igihe kirekire kugira ngo bamenye aho bose bahambwe, ari nayo mpamvu barimo bataburura iyi ngiyi ubu ngubu. Reka ngwingero ni uvuga ngo ibyobo by'abantu bishwe n'abakomando b'inkotanyi byakorwaga mu ibanga ryo hejuru ku buryo n'umucikacumu cyangwa umututsi wese wagaragaraga muri ayo manama ntiyatahaga baramwicaga. Iyo bamaraga kwica abo bantu babanagaga mu isarane imwe iyo yabagaranajwemo abatutsi n'interahamwe, iyindi bashakishaga ahantu hari imisarane hirya no hino mu mago y'abantu. Ariyo mpamvu kugeza ubu amago menshi muri Kabuga, amago menshi muri za Nyagasambu, amago menshi yo muri Gikoro ntabwo abaturage ba nyirayo bazi ko harimo n'amagufwa yanazwemo, kuko byakorwaga mu ibanga. Iyo babicaga hari abo batwikaga, icyo ni icya mbere, amagufwa yabo yabatakongotse bakayarundanya hamwe bakanaga mu misarani. Ariko Munyandinda, none wowe uraho ngaho mu Bufaransa ugahita uwemeza neza ko ayo magufa ari ay'abantu uvuga ko bishwe bitandukanye n'abantu bari i Kigali aho bibera ubishingira hehe? Nakubwira yuko kuva indege by'Imana yaraswa nari mu Rwanda, nari mu High Command ishinzwe kurinda Paul Kagame, iyo yatangaga amabwiriza yaba we yaba Kabarebe, iyo habuga raporo zo mu gisirikare bakunda kwita ngo ni Sierra India Tango, bivuga ngo situation report, bayitanga buri munsi nimugoroba bavuga uko ibikorwa byagenze. Ibyo byose ku cyombo iyo byavugwaga buri musikare wese wabaga ari hafi y'icyombo yarabyumvaga. Ibindi mpamvu kubwira ngo ndabikubwira nk'umuntu wabibayemo, ni ukuvuga ngo wabikurikiranaga umunsi ku wundi, cyane cyane ko nabaga mu bari bashinzwe gutanga ayo mabwiriza no kugenzura ko abahutu bishwe abatutsi bishwe, kuko no kwicwa kw'abatutsi nabyo kandi bivuge neza ubyumve kandi byumvikane. Nabwo wabigizemo uruhare rero? Ntabwo nigeze nica umuntu wese muri 94, yewe nta nubwo bigeze bica abantu muri 94 mpahagaze, kuko Kagame ntabwo yajya akunda kujyaho barimo kwica. None kuki wategereje imyaka 24 yose kugira ngo ibyo bintu uvuga ko ari amakuru ufite uzi ufitiye gihamya ubivuga ubu ngubu? Ibi bintu ntabwo mbivuze uyu munsi ndimo kuvugana nawe, natangiye kubivuga jewe hamwe na bagenzi banjye kuri Radio Nyabutatu guhera mu 2009 maze guhunga u Rwanda. Ariko urumva wategereje muri 2009, none kuki utabivuze ukiri mu Rwanda wivuze umaze guhunga? Umuntu ashobora gutekereza ko harimo inyungu za politike? No mu Rwanda habaye hari kwishyira ukizana kwa buri muntu. Umuntu ashobora kuvuga icyo azi ntabizire, ntacyambuza kwivugira iwacu mu Rwanda. Yewe n'igihe hazabaho kwishyira ukizana kwa buri muntu, nzajya mu Rwanda mbivugira hariya mu mujyi rwagati, ntacyo nikanga. Ariko uyu munsi sinshobora kubivugira iwacu, kuko ubivuze wese ntarara.